ndusho gukomera ku buryo uriye bagira ngo ni keke agira ngo na gakeke kateguwe ku buryo ukundi kuntu nako bikamuyobera ariko mwabonye ko bitagoranye ku buryo ubonye agira ngo ni umukati urimo ubuki basuhuje cyane kwa kundi bisanzwe mbifuriza kuvuga neza uyu munsi mu gikoni tugiye gutegura umugati ni umugati w'isukari cyangwa se umugati umeze neza byose itunganye kandi kundi ku buryo ufata mu gitondo ukumva bitandukanye nuko wari umeze ni umugati rero specialty yayo yawo witwa sugar toasted bread bahaye ikaze ngiye kubereka uburyo tuyitegura kandi nawe n'ubutegura gutyo uzambwira ko waryohewe iyi ni Hot 250 TV yacu yizewe nitwa Isabelle Dusengimana bahaye ikaze rero mbereka uburyo ku meza byifashe ni umugati udasaba ibikoresho byinshi kuko bisaba kuba ufite umugati tugiye gukoresha ino yo mu bwoko bwa slice cyangwa se pain cookie abayimenyereye ndetse dufite n'isukari ibi ni byo turi buze gukenera mu gutegura tugategura umugati wacu ukaza uryoshye utandukanye n'undi wajyaga urya icyo duheraho rero ni iki hari umuntu ushobora kubona isukari kuri akavuga tugahubwo bagiye kuhita bayikoresha nonawe ya ukurikire video kugira ngo nirangira irangire hari isomo umenye turafata wa mugati tugende tugabanyamo udupande dupande duto duto bigaragara rwose nkuko uri kubibona ndi kugenda nkatamo udukibe gutya niko wa mugati tuwutunganya dushyire ku isahani ni umugati utubuka kandi uwuteguriye akabona ko nyine usirimutse atari bya bintu byo guhora urya umugati wonyine gutya gutya hari uburyo umugati utegura mu buryo bwa toast butandukanye ndumva hari uwo twize twakoreshejemo amagi hari uwo twize twakoreshejemo imboga hari uwo twize twakoresheje bureba noneho toast yacu y'uno munsi turakoresha isukari nawo ni ubundi mugati wihariye kuri ya yindi uzi twaba twarize niba warakurikiye amasomo niba utarayakurikiye ugurasubira kuri cano kugira ngo wige umenye ibyo twize wowe udahari gatemo dupande gutya voila nkuko ubibona rero ni udukibe waza hano yareba akavuga ati uyu mukati uteguye gutya byonyine kuba twawukase gutya nabwo urabona ko duhinduye forume yawe duhinduye kwa kundi wasaga uko ibiryo bisa ni nako apeti igenda yiyongera hanyuma rero reka mbereke igikurikiraho ufata ipanu ukayishyira ku mashyiga ukareka ikumuka iyo imaze kumuka ufata wa mugati ukagenda uwushyiraho ugashyiraho uwo ubona nyine ubasha kujyaho yego hanyuma turagenda tuvanga wa mugati ku buryo ubona ko wafashe ku muriro uko ubushyuhe bugenda buzamuka mu ipano uragenda buzamukira no kuba ari wa mugati ubone ko utangiye no guhindura isura nkuko turi buze kugenda tubibona mbese ni nk'uko kuwukaranga kuwukaranga iranga kwa kundi ujya ukaranga nk'ubunyobwa bw'uguhekenya cyangwa soya urabizi ko ibyo bikaranga nta kindi kintu ushyizemo ari ubunyobwa ushyiramo gutya nyine ugakaranga kuwukaranga gutya ni ukugira ngo use nk'ukomera urabizi ko umukati uba umeze nk'aho woroshye ni ukugira ngo tureke ubanze wongere use nk'aho ukomera ku buryo uhekenyeka kuwureba gutya ntabwo ku jisho uhita ubona ko byahindutse ariko iyo ukozeho ubyumva ko uri kugenda ukomera gutyo gutyo wowe
komeza kugenda ucunga kugera ngo utaza kugushirirana. Hano rero urazimya kuko mukati wakomeye twirinze ko uza kugera muri rwa rwego rwo gushirira hanyuma n'ubundi tushyire ku gasahani ku ruhande tumaze kuwushyira ku gasahani urafata yapa n'ubundi wari uri guteguriraho umugati ushyiremo isukari ugereranyije n'umugati twateguye ibiyiko bibiri byonyine birahagije isukari ducane tureke ya sukari nayo tuyikarange ibe nk'umushongi komeza kugenda ucunga kugira ngo taza gufatana iyo imaze kuba umushongi ushyiramo wa mugati twamaze kumutsa kavanga urabona ko ugenda uhindura isura ku buryo ubonye yagira ngo ni umukati urimo ubuki ahangaha ugenda ugabanya umuriro kugira ngo wa mukati wacu utaza gushirira ku buryo ubona ko hose ka gasukari kagezeho wa mushongi wayo gutyo ubona ko rwose isura yawo turayihinduye rwose n'uburyohe rero uko isura ihinduka ari nako uburyohe bwawo buza guhinduka genda urushaho gukomera ku buryo uwuriye wagira ngo ni keke agira ngo ni agakeke kateguwe ku buryo ukundi kuntu nako bikamuyobera ariko mwabonye ko bitagoranye iyo ubonye hose umaze gufata ka gasukari umeze nk'aho wahinduye ibara mukati wacu uba watunganye dukurikizaho kuwarura tukajya kumva uko wa mukati umeze ubona ko ibara ryahindutse karibu rero ku meza karibu dusangire kuri wa mukati umeze neza mukati w'isukari mwihariko wawo rwose urabona ko ngo kona uho ari umukati wahinduriwe wahinduriwe ukarya ukumba ugategura igikoma ku ruhande icyayi akaji
uyu mugati rero nawe uzawuteguye gutyo, uzambwira uko wumvise umeze kandi wabonye ko bitagoranye, nibisaba n'iminota myinshi ugategura umugati utandukanye n'uko wajyaga uwutegura. Ndabashimiye cyane rero, bifurije ibihe byiza, babwira nti tuzasubire mu isomo ry'ubutaha. Hanyuma wibuke gukanda kuri subscribe niba utarayikora, cyangwa niba ari ubwa mbere ugeze kuri icano. Hari ibyiza byinshi cyane tuzagenda twiga. Niki gikoma tuziga uburyo wagiteka kikamera gutya, ubona ko ari igikoma kiba kimeze neza cyane, nabyo tuziga uburyo wagiteka kikaryoha, kikarushaho kukuryohera. Ni byiza kuri mwese.